Mushiki wawe se umufata ute? Eh? Gashiki kawe. Mushiki wanjye we. Umukobwa umwe rukumbi mu muryango. We yavutse ku masengesho yanjye. Reka yewe! Nahoraga musaba nka kwa ko hari umuturanyi dufite, yari afite abana benshi, nkahora mbwira mama ati: "Se ko iyo mugiye munsiga hano mukinze, mwazagiye kugura abana aho bagurwa?" Oya. Ko nabonye uriya yaguze benshi abafite, nabwo kuki mutamugura? Arangije arambwira uti ngo tegereza, ngo Imana izasubiza. Ndangije numvisha ambwiye gutyo ko ari Imana izasubiza, ndagenda ndasenga, ndavuga uti: "Imana rero, uzampe mushiki wanjye, nzamugurira agakanzu gataraka." Oya, dore n'ubundi yambaye agataratse. Yabivuze akiri umwana. Njye nabivuze nyiri umwana, nari mfite nk'imyaka 5 gutyo, 4. Avuka mfite 7. Bivuze ngo wanakuze rero uzi Imana, bitewe n'uko byose bavugaga amasengesho, Imana, Imana, Imana. Nuko ugize gutya ubona karaje rero, gashiki kawe karaje. Mubaye abana batatu, wumvise bimeze bite? Numvishe bimeze neza, kubera ko nanjye nari mbonye uwo umuntu ugiye kuba muto kuri njyewe nzajya ndeberera, nanjye nkakora nk'ibyo mukuru wanjye ankorera. Nanjye narishimye cyane kubera ko nari mbonye nanjye wongeye kujya nigiraho gufata abana bato, nkamenya uburyo nganira nabo, nkamenya uburyo mbafata. Nabyo byaranshimishije cyane, kuko mukuru wanjye akenshi yabaga yiga muri internat, ntabwo twabaga duhura cyane. Urumva nabaga ndi mu rugo njyenyine. Noneho baba bagiye nko gusenga cyangwa bagiye hehe, ugasigara wenyine. Nkasigara mu rugo bakinze igipangu, asanga nyine birimo biranderanja. Birabizi. Nkumva nshaka nyine karumuna kanjye kaba kari mu rugo. Yego. Ni iki kigutangaza cyane iyo wumvise ubuhamya bwa papa na mama? Ikintu kinangaza, ubundi mu mashuri batwigisha ko umuntu ugeze mu myaka 45 gutyo, 4, ntabwo aba agishobora kubyara. Ariko ikintu kinangaza ni uko yaba uyu mushiki wanjye, nanjye ubwanjye, twavutse mu iyo myaka bita ko umuntu atabyaramo. Icyo kintu nicyo kinangaza, ku buryo niyo tugeze kuri iryo somo mu ishuri nkunda kubaza umwarimu, amubaza ati: "Se ntabwo byashoboka koko?" Nabona ashatse kunyereka ibihamya, nkatuza nyine, ubwo nkabyiga gutyo. Ukabyiga gutyo, ariko wowe ukaba uzi ko bishoboka. Bishoboka. Kubw'Imana. Mwavutse hafi imyaka 50. Mama wowe yakubyaye afite imyaka 42, uriya mushiki mubyara hashize 7. Hafi imyaka 49, imyaka 50. Ni ibitangaza niko iza. Karame. Kuba barakwise ayo mazina rero, Isaka, Sezerano, harya Sezerano, aya mazina uyafata gute? Aya mazina Sezerano, ubundi ku buryo no mu ishuri bakiryumva bahita bambaza ngo: "Se kuki witwa Isezerano? Iwanyu ni abahanuzi, barasenga, Imana yabasezeranyije kuzavuka?" Nanjye nkahita mbasubiza ko navutse. Hari ubundi, hari ukuntu ureba umuntu akavutse, se niyo mubwira ngo navutse gutya, ubundi arabyemera. Ntabwo iti ni uko nyine niryo bashimye, niryo babonye Ntubahe riboroheye ubuhamya kuri bwose. Aha, ko ntabwo wabwira umuntu ngo navutse muri 40 n'ingahe, none bakabona ufite mushiki wawe wiga muri nursery. Gatoya. Ubwo bahita babara bakavuga uti: "Uyu mwana arimo arabeshya." Bikaba ngombwa ko mbihorera, nkababwira uti niryo babonye riri hafi. Yego, ukivugira utyo, ukumva ni ibintu bidashoboka, ariko kuri wowe wumva ari ibintu bishoboka ko umuntu yabyara kuri iyo myaka kubw'igitangaza cy'Imana. Ariko yumva ko avutse kubw'igitangaza cy'Imana, wumva nawe udatangaje? Numva nadatangaje, numva nangaje ku babyeyi banjye, ariko n'ubundi ntabwo wagenda wereka abantu kuri igitangaza. Ku babyeyi banjye ndi igitangaza, ariko kuba bari muri icyo kigeragezo babibona, nabo ndi igitangaza kuri bo. Ariko ku bandi nyine Ntabwo ndi wagenda umuntu wirata ngo ni nk'abandi. igitangaza. Ku bandi ndi umuntu nk'abandi. Biguha umukoro ki se, Sezerano? Biguha umukoro ki iyo wumva ko wavutse muri ubwo buryo? Hari ukuntu ababyeyi bakwifuza, hari n'icyo baba bakwifuza kubamo cyo kuba umugabo. Ujya, ndi kubona uri kuba umugabo, ni ukuvuga burya umuntu turamubona. Wumva ufite umukoro ki? Ubundi nkiri umwana, ubundi abana iyo bakiri bato baba bafite inzozi. Nkiri umwana numvaga mfite inzozi zo kuzaba umuganga, ku buryo hagize nk'umuntu ushaka nko kuba yarabuze nk'urubyaro, ashaka ko avurwa, nabimufashamo nkaba namuvura. Ariko uko nakomeje kugenda nkura, umuntu agenda ahura n'ibindi bintu byinshi. Ubwo Kuki wifuzaga kuba umuganga utaraharenga? Dusubizemo izo nzozi wari ufite. Ubundi impamvu numvaga nifuza kuzaba umuganga, ahanini hari ahantu ho mama yatanze ubuhamya, aravuga ati ngo hari umuganga wamubwiye hari abaganga ubundi bavura nyine kumva ari kuvuga nabi mu kuntu, akaza aramubwira ati: "Ndi Imana, ko mbona undirira, ndi Imana?" Oya, amubwira. Ndangije ndavuga uti: "Ndamutse mbaye umuganga, ntazajya mvura abantu, nkabaha serivisi neza kandi nkababwira neza kandi nkanabavura bagakira." Niyo mpamvu ahanini yatumye numva nshaka kuba umuganga. Yego. Iyo wumvise abagore, ababyeyi bagize ibibazo byo kutabyara, byarabaye kuri mama, wumvise ubyumva gute? Ubifata mu buhe buremere, Sezerano? Ubundi uburemere bwo kubura urubyaro, njye sinamenya uburyo bungana, kuko njye nta rubyaro ntegereje ku buryo navuga ngo nta nararubuze. Rubyaro wabuze. Ahubwo keretse nimere waba uzi uko kubura urubyaro bimera. Njye keretse wenda ngereranyije uko mba mbibona, biba bifite uburemere bukaze, kuko kugera aho umuntu mukuru yicara akarira, icyo kintu kiba gifite uburemere. Kiba gikomeye, yego. Sezerano, ubu ngubu inzozi zawe ni izihe, ko iby'ubuganga byavuyemo? Inzozi zanjye mba numva nshobora kuzigira ibintu bya elegitoronike, nkiga nka software cyangwa nkiga NIT. NIT, ok. Ubwo ngubwo nabyo bifite impamvu zabyo, nuko rero.